Ndabasaba subscribe kuri YouTube. Ntukarebe video ngo urebe iki ugenda udakoze sub, ni ibintu by'amakosa cyane. Ndishimira muri kureba video cyane, ariko kugenda udakoze sub nta kintu nabwo umfashije. Kora sub twese tugumye tubane neza cyane, murakoze. So, ndabashimira rero abantu tugumya kubana mureba video zanjye ya Kiboy Comedy. Ndagira rero mbasaba ikintu kimwe, kujya mugenda mukoze sub kuri ya video, ukagenda nabwo nta sub, nta sharing na comment, nta kintu nabwo uba unkoreye. Jya ureba video usigende unakoze sub, tugumye tubane neza, rebe ko nanjye abunyasaba imibare ya sub ikiyongera, tugumye tugendane neza. Nimba ari ikintu mutari muzi, ntabwo inka izabika itabanguriwe n'inkoko. Rero nawe gerageza ukore ibyo nyine ngusabye, ukore sub neza, ntureke iyo nka wenda yazabika. Ntabwo byabaho ko inka ibika itabanguriwe n'inkoko, ariko iyo ibanguriye irabika. Uza ahantu mbwira, aha hantu mubyandike muri jana comment, uhambwira aho ariho, ahantu hari n'ino nyubako, umbwire wenda akarere gusa, ntiri umurenge. Ngaha hambwire. Ubundi nk'izi modoka bakaziciye mu muhanda, ndebera handebera koko iyi ni imodoka.